urifuza perime hera kuri provisoire usura urubuga rwacu kwihugura akadomorwa hanyuma ukora ibizamini byose wifuza ihugure nk'umusirimu. Reka tuguhe ikaze mukunzi wacu hano ku rubuga rwa Today TV tukugezaho amakuru agiye atandukanye abera hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda n'amakuru atugezeho muri kano kanya. Murabizi neza ko ibiciro bya essence cyangwa se ibikomoka kuri peteroli byari byarazamutse cyane mu buryo bugaragarira buri wese, haba abagenda mu nce zitandukanye. Amafaranga y'amatike yariyongereye biturutse ku guhenda kwikomoka kuri peteroli. Kuri uyu munsi rero Rura yatangaje ibindi biciro bishyashya biri bukurikizwe uyu munsi saa moya z'umugoroba, bwo ni uyu munsi tariki 7 z'ukwezi kwa munani 2024. Turaje tukubwire byinshi kuri ibi biciro, tukubwire amafaranga byavuyeho nayo byagiyeho. Ariko mbere ko tuyikugezaho, reka tukubwire ko hari indi nkuru yihutirwa muri kano kanya twifuza kubanza y'umugabo wibye miliyari zirenga 12 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni ibintu byateye abantu ubwoba uburyo yabimanagingaga. Noneho ikintu kinarenze nuko yafatanyaga n'umugore we. Namakuru rero atugezeho muri kano kanya twifuza kugezaho 5 dutangiye n'iyi nkuru. Ni inkuru ivuga ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko ruri gukurikirana umuyobozi mukuru w'ikigo cyitwa Billion Traders FX, kivuga ko gitanga serivisi z'ivunjisha rikorerwa kuri interinete n'umugore we ku byaha by'iyezandonke, kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya no gucuruza cyangwa kuvunja amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko. Amakuru atangwa na RIB agaragaza ko uyu mugabo yatawe muri yombi tariki ya 30 Nyakanga 2024. Umugore we ari gukurikiranwa adafunze. Bikekwa ko ibi byaha uyu mugabo yabikoze binyuze mu kigo cye cyitwa Billion Traders FX, ndetse birangira anyanganyije arenga miliyari 12 z'amafaranga y'u Rwanda. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Maranyira Bitseri yabwiye ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko ibi byaha uyu mugabo akaba akekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye kuva mu mwaka wa 2020, afatanyije n'umugore we kuri ubu ngubu ukurikiranywe adafunze. Yakomeje avuga ko uyu mugabo afatanyije n'umugore we yagiye ashishikariza abantu gushora amafaranga mu kigo cye cyitwa Billion Traders FX gikora ibikorwa byo kuvunja amafaranga kuri interinete, abizeza kujya abungukira inyungu zigera kuri 50% yayo bashoye buri kwezi, buri mezi 5 ku muntu washoye ibihumbi 10 by'idolari, aho abona 4 by'idolari buri kwezi. Bizezwaga ko uko bashoye menshi ariko inyungu yiyongera. Murangira yavuze ko abantu bamaze kubona ko inyungu bijejwe zitarimo kuboneka nibwo batanze ikirego. Amaze kugaragaza ko bashoye amafaranga muri Billion Traders FX barenga abantu 500, bakaba barashoyemo arenga miliyoni 10 z'amadolari, ubwo ni miliyari hafi 12. Yakomeje avuga ko ikintu kibazwa mu iperereza kitarabasha kugaragara ni ukuntu uyu mugabo yabashije kwemeza abantu bagera kuri 500 basobanutse akabatwara amafaranga angana atyo. Ni ukuntu abo bantu bemeye gushora amafaranga angana gutyo mu kigo gicuruzwa cyangwa se kivunja amafaranga. Nihagira umubaza niba afite icyemezo cyangwa icyangombwa cya banki nkuru y'u Rwanda BNR kimwemerera kuvunja amafaranga muri ubwo buryo. Ikindi cya gatatu kibazwa ni icyizere abo bantu bamuhaye, kuko mu bareze harimo abantu bize iby'icungamutungo n'ubukungu, basobanukiwe neza uko inyungu ziboneka igihe umuntu ashoye amafaranga, ariko bakaba barananiwe kubona ko inyungu bijejwe ya 50% yayo umuntu yashoye agoye kuyabona mu bucuruzi nk'ubwo ngubwo. Dr Maranyira Bitseri yasabye abanyarwanda kwitwararika ibikorwa nk'ibi ngibi. Yagize ati ni inshuro ya kenshi RIB isabye abantu kugira amakenga ku bantu babizeza inyungu z'umurengera, babashishikariza gushora imari mu bikorwa nk'ibi ngibi, bavuga ko
bibyara inyungu nyinshi kandi zihuse byavuye muri za piramide none bigeze muri online forex trading. Muri abo bareze harimo abafashe inguzanyo ngo bashore muri iyo billion traders FX, ubu bakaba bari kwishyura inguzanyo z'amafaranga batariye. Iki kirego n'ibindi bisa nk'ibi RIB yagiye itangaza byari bikwiye kuvanwamo isomo bigahagarara mu buryo bwihuse. Ajya gushoramo amafaranga ye akwiye kwibaza, ese we inyungu zingana gutya twizeza azaduha azazikura hehe? Ese iki kigo ngiye gushoramo imari cyemewe n'amategeko, cyangwa se cyemerewe n'amategeko gukora ibikorwa nk'ibi ngibi byo kuvunja amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga? Ikindi kandi gikwiriye kwibazwa ni umuntu ugiye gushora amafaranga ye agomba gutekereza ingaruka zirimo zo kuba yahomba, ndetse agatekereza uko yagaruza icyo gihombo. Gusa hari ababirengaho kubera inyungu z'umurengera bijejwe. RIB iributsa kandi abishora mu byaha nk'ibi ngibi ko babireka kuko amategeko atazabihanganira. Iragira inama kandi abanyarwanda kugira amakenga bagasobanukirwa neza ko aho isi igeze ku mikorere y'ibyaha yahindutse. Dr Murangira agira ati, abagizi ba nabi nabo bahinduye uburyo bwo gukorera amafaranga no gukora ibyaha. Kera kwiba amafaranga byabaga bisaba ko umuntu ajya kuri banki agasenya cyangwa akajya ku rugo rw'umuntu uyafite akayamwambura bakoresheje kiboko. Naho ubu ngubu si ngombwa ko hakoreshwa izo mbaraga, ahubwo bakwizeza ko nushora amafaranga ahangaha cyangwa hariya uzabona inyungu yihuse ukayatanga ku neza ukaba urayahombye. Ukekwa afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimihurura. Dosiye ye yoherejwe mu bushinjacyaha tariki ya 5 Kanama 2024. Icyaha cy'izezandonyi akurikiranyweho giteganywa n'ingingo 54 y'itegeko nimero 028 akarongo kaberamye 2023 ryo ku itariki 19 z'ukwa 5 2023 ryerekeye gukumira no guhana iyezandonye, gutera inkunga iterabwoba no gutera inkunga ikwirakwizwa ry'intwaro za kirimbuzi. Gihanishwa igifungo kuva ku myaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'indonyi yakiriye. Icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya akurikiranyweho giteganywa n'ingingo ya 174 y'itegeko nimero 38 ry'akarongo kaberamye 2018 ryo ku itariki 30 z'ukwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Agihamijwe yahanishwa igifungo kuva ku myaka 2 ariko kitarenze imyaka 3. Gucuruza cyangwa kuvunja amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko bibihanishwa kuva ku gifungo cy'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu kuva ku bihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda ariko bitarenze miliyoni 3. Kwene makuru twaguteguriye na makuru y'ibiciro bishyashya by'ibikomoka kuri peteroli, aho leta y'u Rwanda yatangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli, aho litiro ya lisansi yashyizwe kuri 1629 ivuye ku 1633 by'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe litiro ya mazutu yo yagumye ku 1652. Urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro RURA rwatangaje ko ibiciro bishya bizatangira gukurikizwa kuri uyu wa 3 tariki ya 7 Kanama 2024 saa 1 z'umugoroba. Yakomeje ivuga ko iri hindagurika ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli mu Rwanda rishingiye ku bihinduka cyangwa se kwihindagurika ry'ibiciro byabyo ku rwego mpuzamahanga. Ku yandi makuru twaguteguriye, Pasiteri Dr Antoine Rutayisire yemeye ko ubwo yavugaga ku bibazo by'insengero bimeze nabi bimaze iminsi zifunzwe yakoresheje amagambo ataboneye, ibintu ashimangira ko yatewe n'amarangamutima.
urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rumaze iminsi rukora ubugenzuzi rufatanije n'inzego z'ibanze bugamije kureba insengero zujuje ibisabwa n'izitabyujuje. Ubwo bugenzuzi bwasize insengero hafi 8,000 hirya no hino mu gihugu zafunze imiryango by'igihe gito kuko zitujuje ibisabwa. Ubwo Dr Rutayisire Antoine yaganiraga n'imwe mu miyoboro itandukanye ya YouTube mu Rwanda, yakoresheje amagambo akomeye avuga ko gufunga insengero byakoranywe ubukana budasanzwe. Bimwe mu byo yavuze, yagize ati hariya rwose tujye twemera ko hari igihe umuntu cyangwa se abantu bakora ibintu bishobora gutuma abantu bagira umunabi ku buyobozi kubera ibintu by'igitugu. Iyo ufunze urusengero hari umuntu uba uhemukiye rwose, ushobora kuba utizera Imana, ariko uriya muntu we yizera Imana, nawe akeneye yuko umutwara neza kuko ntabwo bose bafata ibyemezo. Yakomeje avuga ko we adashyigikiye uburyo ifungwa ry'insengero ryakozwe, kuko kuba abayobozi bamwe b'izo nsengero bararangaye ntibyakorewe cyangwa se ntibyaba cyangwa se ntibakore ibyo basabwaga na RGB, bitavuze ko cyangwa se bitaba ngombwa ko abantu bose babirenganiramo. Ndetse ahamya ko batarebye ku nyungu za benshi. Atanga urugero rw'uko niba mu karere hafunzwe insengero 180 zibarizwamo abantu cyangwa se abakristu basaga 90,000, nta nyungu zirimo rwose. Ayo ni amagambo ya Antoine Rutayisire. Yagize ati umuntu umwe yarangaye ntabwo agomba guhemukira abantu 1,000. Kubabaza abantu 90,000 harimo iki koko? Inyungu ufite kuri iki kintu gituma ushobora kubabaza abaturage bangana batyo ni zihe? Itegeko rishyirwaho n'abantu. Hari ibintu dukora kubera ko dufite imbaraga za leta n'imbaraga z'amategeko, ariko kuba ufite imbaraga z'amategeko ntibikuraho, nta nubwo biguhesha uburenganzira bwo guhutaza. Buriya rero perezida wacu azi kureberera abaturage, ejo bundi kiriya kibazo azakibonera umuti. Ayo ni amagambo ya Antoine Rutayisire, ubwe yikuriye mu kanwa ke arayavuga. Rero tugiye kukubwira byinshi ku byo yaje kuba yatangaza nyuma y'uko yicaye agasanga koko yakoze ikosa. Nyuma y'iminsi mike Dr Rutayisire avuze ariya magambo yose mu ruhame, tariki ya 6 Kanama yaje kugaragara ku kinyamakuru cya Max TV yemera amakosa 3 yakoze, ndetse ahamya ko yabivuze kubw'umunabi ndetse n'amarangamutima. Yagize ati ubundi iyo ukora imbwirwaruhame wirinda kuvuga ibintu by'amarangamutima, kuko yajemo uba warebye uruhande rumwe, kuko nka buriya navuze ndeba uruhande rw'abapasiteri ndetse n'abakristo gusa. Ikosa rya kabiri ryabaye shingiye kuri Bibiliya nkasobanura mvuga ko igihe mugenzi wawe agukoshereje ukwiye kubanza ukamwegera. Nagakwiye kuba narahamagaye abayobozi ba RGB nkababaza niba koko ibintu bakoze babitekerejeho, cyangwa se nkababaza icyo bakoze. Ikosa rya gatatu ni amagambo nakoresheje bikunze kumbaho cyane. Njyewe iyo narakaye nkoresha amagambo akakaye. Hariya nakoresheje amagambo aremereye pe, asatura ni nkako nabyita. Yasobanuye kandi ko amwe mu magambo yavuze nko kujya kwica umuntu ugafata mutubabarire, mu kujya kwica umubu ugafata imbunda cyangwa se inyundo, ndetse no kujya kwica isazi ukayirasa. Ni amagambo yakoresheje byatumye afata umwanzuro wo kujya gusaba imbabazi. Asaba imbabazi none kuko yabikoreye kuri YouTube, agomba kujya kuri YouTube kubivugirayo. Niyo mpamvu uyu mugabo yafashe umwanzuro wo gusaba imbabazi. Reka rero tuguhe ikaze kwa makuru twaguteguriye. Hari amakuru rero tugiye kwibandaho, tugiye kubabwira ingingo z'ingenzi rwibandeho. Turashaka kubwira ngo ese wari uzi ko kugira ngo M23 igaruke mu gihugu cya RDC
cyagizwemo uruhare na leta y'u Rwanda ndetse na leta ya Uganda. Ese wari uzi ko leta y'u Burundi yabijemo nyuma ikaza iri mu kigare? Ese wari uzi ko burya leta ya Uganda yagize kugambanira leta y'u Rwanda mu minsi ishize ubwo yasinyanaga amasezerano na leta ya RDC y'ubufatanye mu byo kubaka imihanda, ubwo kampani cyangwa se inganda zikora imihanda zashakirwaga ibiraka bivuye muri RDC? Ese wari uzi ko u Rwanda rwagambaniwe? Ese wari uzi uruhare u Rwanda na Uganda bifite mu bubasha M23 yabifite muri kiriya gihugu? Ese ni ukubera iki mu by'ukuri leta ya Congo idatsinda umutwe wa M23? Ese ni uko waba ushyigikiwe n'ibihugu byombi? Ese ni ukubera iki leta y'u Rwanda yavuze ko yagambaniwe na perezida Yoweri Kaguta Museveni ubwo yasinyanaga amasezerano n'ibigo bikomeye byo muri RDC kugira ngo hubakwe imihanda? Ese wari ubizi? Niba utari ubizi, dutega amatwi uraza gusobanukirwa. Wowe fata umwanya wawe udukurikire, tuguhaye ikaze. Raporo y'ibigo bibiri bikora ubushakashatsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo igaragaza kuba muri 2021 umutwe wa M23 warongeye kubura umutwe cyangwa se kubura intwaro nk'uko bisanzwe bivugwa. Ahanini byaraturutse ku mwuka mubi wari hagati y'u Rwanda na Uganda. Ni raporo yakozwe n'ibigo byo muri RDC birumvikana, ikaba yarasohotse ku wa mbere tariki ya 5 Kanama 2024. Mu Gushyingo 2021 nibwo M23 yari imaze imyaka abayigize barahungiye mu Rwanda no muri Uganda bubuye imirwano na leta ya RDC. Uyu mutwe ku ruhande rwawo uvuga ko urwanira guca ihohoterwa ry'abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi, gucyura impunzi ziganje mu Rwanda na Uganda no kurwanya ivangura rishingiye ku moko, uvuga ko rikorwa n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Icyakora raporo yo kuwa mbere ivuga ko bitandukanye n'ibivugwa mu Rwanda na M23 ko izi nyeshyamba zagarutse kubera ko leta ya Congo irimo gufasha FDLR n'ihohoterwa rikorerwa abatutsi. Ibingibi ahubwo n'ingaruka aho kuba impamvu zagaruka cyangwa se zo kugaruka kwa M23. Ikomeza ivuga ko mbere y'uko imirwano hagati ya M23 na RDC yubura, nta bimenyetso bigaragara ko abatutsi bo mu Kivu y'Amajyaruguru barimo bahohoterwa byigeze bigaragazwa. Raporo ya biriya bigo bibiri ivuga ko Tshisekedi yageze ku butegetsi afite ubushake bwo kurangiza amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Congo, ariko kugeza n'ubu ngubu nta kintu arageraho namba. Ivuga ko by'umwihariko mbere y'uko M23 yongera kubura imirwano, bamwe mu ntumwa zayo bakiriwe i Kinshasa kuganira na leta, bakahamagara cyangwa se mutubarire bakahamara amezi menshi, ariko bakahava mu Kwakira 2021 ntacyo bagezeho. Ni raporo ivuga ko impamvu y'ingenzi y'uko M23 yongeye kurwana cyangwa se yuko kongera kugaruka kwa M23 ikomoka kuri politiki yo mu karere, aho ingabo ziyongereye ari nyinshi muri kiriya gihugu cya RDC zivuye mu bihugu bigiye bitandukanye. Ikindi, ingingo y'ingenzi yari ubushyamirane hagati ya guverinoma ya Uganda ndetse n'u Rwanda. Iyi raporo ivuga ko hari hashize amezi Kampala na Kinshasa bagiranye ubufatanye mu bukungu, ibyanatumye muri Kanama 2021 izo leta zombi zisinyana amasezerano yo kubaka imihanda ibiri. Ubwo umuhanda wa mbere ni uwa Kasindi Beni Butembo, umuhanda wa kabiri ni uwa Bunagana ndetse ujya Igoma. Ni imihanda yari kubakwa na kompanyi za Uganda. Hejuru y'aya masezerano ngo Kinshasa na Kampala byasinye andi masezerano yo kurinda ibyo bikorwa byo kubaka imihanda, arimo ayo gufatanya kurandura umutwe wa ADF waherukaga kugaba igitero cy'ubwiyahuzi cy'ubugome ndetse n'urugomo cyaguyemo abantu 4, abandi 37 bagakomereka bikomeye i Kampala.
mu Ukuboza 2021 u Burundi ku bwumvikane na Kinshasa nabo bwohereje ingabo muri Kivu y'Epfo gukurikirana umutwe wa Red Tabara. Raporo ya biriya bigo by'abanyekongo ivuga ko ibikorwa byungikanye byahaye leta y'u Rwanda kumva igeraniwe kandi ihejwe mu karere. Ivuga kandi ko bijyanye no kuba muri icyo gihe umwuka wari utifashe neza hagati y'u Rwanda na Uganda. Abakuru b'ubutegetsi bw'u Rwanda icyo gihe bavuze impungenge zabo ko Uganda yakoresheje umwanya yahawe na RDC mu guhungabanya igihugu cyabo. Muri uwo mwuka iyi raporo ivuga ko u Rwanda ari bwo rwafashe umwanzuro wo gufasha M23 nubwo rwo rwakunze kuvuga ko rudafasha uyu mutwe. Raporo kandi ivuga ko muri 2021 ubwo mu mujyi wa Bunagana habiraga imirwano ikomeye, ingabo za Uganda zinjiye mu mirwano ngo zirinde ibikoresho byo kubaka imihanda Kampala yari yaramaze kohereza muri Kongo. Ni mu gihe ubwo Bunagana yafatwaga muri Kamena 2022 RDC yashinje ingabo za Uganda mu guha ubufasha M23 ndetse n'icyuho cyo kuba yafata kano gace. Iyi raporo kandi ivuga ko intege nke z'ingabo za leta ya Kongo n'imicungire mibi y'ikibazo ku ruhande rwabo byatumye ikibazo kirushaho kuba kibi no kuremera. Ivuga ko Kinshasa yatangiye gukorana n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR ndetse na za Wazalendo n'imitwe yindi igiye itandukanye irwanya leta y'u Rwanda mu kurwana na M23 kandi kanga kugirana ibiganiro na M23 yise umutwe w'iterabwoba.